Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si ikaze kuri mwese mbana natwe ku Kwizera Yesu TV Clement abagemaye ndagarutse nako turagarutse uko turi benshi namwe dusigiye tubakunda cyane kurushaho kubera ko mutuvana mu bwiza tujya mu bundi musharinga ibiganiro byacu murabikunda mukabihana abandi kabisangiza abandi tubona mu mibare rwose Imana ibaho umugisha icya kabiri nuko commentaire zanyu zivo tuvana mu bwiza tujya mu bundi ko nkanje commentaire nk'umunyamakuru inyibonamo ko uswati uvuze ko nabikoze nabi cyane bikoze neza bituma nikosora ubutaha kuko burya twebwe umwuga wacu twemera gusohoka ntabwo twebwe tugonda ijosi umwuga w'itangazamakuru n'ubujyanama turabashimira cyane rero na subscribe ziregenda zizamuka nkuko tugenda tubibona Imana ibaho umugisha cyane uyu munsi mu Kwizera Yesu TV twagambiye kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye ariko tukazanira n'abantu b'intarumikwa babagabo rwose banabishoboye banabizi bafiteho ubumenyi topic tujye kubagezaho cyangwa insanganyamatsiko uyu munsi ni ibibazo byibazwa cyangwa se ibintu bimaze kugaragara kandi maze gutesha n'agaciro benshi mu miryango yabo muri societe no mu gihugu ugasanga bigaragara nk'akarengane ni ibiki ni ikibazo kibo matoro n'amadini ya Gikristo cyo guca guhagarika gutenga abakristo mu ruhame twakiriye abatumirwa bagiye kutubwiraho guca gutenga guhagarika abakristo mu ruhame cyangwa abayoboke ibyo bintu rero bimaze kugenda bigaragara ko benshi bagakora karengane barahohoterwa mu kanya gato twabatumiriye abantu bagiye kubitubwiraho turi kumwe n'abagabo musanzwe umenyereye tujye kubakira cyane reka mpere uri kuri hafi yanjye muraho papa muraho na mahoro amakuru turashima imana ako kucyuhura umeze witonze cyane ntana nari mu gushaka gushabuka nkanje gushabuka naba atse kwigana impano yawe ubwo impano yanjye ni iyi ngiyi ariko mba hari naho bijya bijya nanye ngashabuka biterwa na n'icyo ndimo gukora ibwira badukurikiye amazina amazina nitwa Mboninyibuka Alphonse ngira ngo usu bwa mbere muri no tangazamakuru Kwizera TV Yesu Kwizera Yesu TV ngira ngo benshi maze kumusangwa mbere yabo nijirwe rero nuko mwongiye kututumira kugira ngo tuze dufatanye cyangwa se dufatanye mu biganza tukubake umurimo wa Kristo kabone ko ari nayo misiyo ahanini abanyitorero dufite aho yatubake societe murakoze kunkusora ariko hano byabari mu rusengero kuko abo baka mu rusengero nibo baka nibo bitira ko baka ibyo bintu hano twaje kubaka societe muri rusange murakoze cyane erega buriya ariko na societe ijya ari ya mu nsengero erega buriya twubatse na niyo twakubaka mu rusengero ko tugaruka se n'umuntu tukisanga muri societe nyarwanda ariko kandi twakoranye uvuga ko umwaduko w'amadini waje kubangamira umuco reka tukomeze tubake societe gusa uri umubyeyi rero eh ndo umubyeyi ndubatse mana duhaye umugisha natwo kubyara ko bwawe mwiza cyane eh iyo mubonye nongire mbisubiremo iyo mbonye umuryango wanjye muri rusange oyavuga umukobwa wawe madamu ntafuhe arabizi ko rewe arebwe mbere eh yubonye umukobwa kuko buriya nibyo nakubwiye mfite abana batatu aduhere kuri agaraga hinje ku mutoye eh umutoye iyo mubonye mbona imirimo y'Imana no kugira neza kwayo narengize ngo uyu mubonye utekereza umuhungu wanjye Manzi Jovi ibyo bizagerwaho Imana ibihaye umugisha tubaye ba mwana numva nta kangononwa nanjye arakoze cyane ni Mboninyibuka Alphonse tumushimire cyane kuba yongegoruka mu kiganiro reka dugere kundi mubyeyi nawe twatumiye mu byukuri twatekereje ko twaganira nabo kuri insanganyamatsiko twababwiye ni nararibonye muri byo reka tumwegere nawe atwibwire kuba dukubamubonye muri aka kanya ariko babonye kuri uyu munsi papa mushumba ni Reverend Pasteur John Buhigiro ariko namwe mwakwivuga data turakoze cyane kirema abagemahe amazina yanjye nitwa Pasteur Buhigiro John nejejwe n'iki kiganiro tugiye kongera gusubira uriramo kuri iki tangazamakuru Kwizera TV Kwizera Yesu TV tukaba
tugiye kongera gutanga umusanzu cyane cyane gukomeza kubaka no gusobanura bimwe by'abantu badahuriraho ariko ari ukutabyumva kimwe ndagira ngo uyu munsi nongere nshimire abantu bose bateze amatwi kandi baduhanze amaso kugira ngo dufatikanye ndetse no kugenda dutanga ibitekerezo kugira ngo twese tubashe kubaka sosiyete nyarwanda nzima duhuriraho ndetse no kubaka umubiri wa Kristo. Ikibazo tugiye gutangira insanganyamatsiko nyirizina twihuse ikibazo kimwe mu matoro n'amadini ya Gikristo cyo guca guhagarika gutenga abakristo mu ruhame cyangwa abayoboke mu ruhame ibi bintu mubona byubaka cyangwa bisenya iki ku waciwe ku itorero ku muryango na muri societe ngira ngo harimo ingingo eshatu niba turi bugende tuganira kuri imwe imwe cyangwa turi buzifatanye mu mfashe kugira ngo tubone uko tuzihuza turazifatanya kuko uwaciwe n'umuntu umuyoboke ese arubakitse cyangwa arasenywe mu itorero mu muryango no muri societe bituba bifatanye ikiganiro ni kimwe urakoze bagemahe mane guha umugisha akwiriye hari naho bidakwiriye iyo tuvuga rero itoro rya Kristo cyane wenda genda bizindaza kubisobanura kubivuga uko mbyumva kandi mbona ari wo murongo mwiza ubundi reka mpere kucyo twakwita gutenga n'ubahimo no guhagarikwa buriya guhagarikwa nuko ubutagenze mu nzira neza ukaganirizwa bikanga bakaba gushyize ku ruhande gatoya kugira ngo ufate umwanya wo gutekereza kuri bya bindi bitagenze neza ukwiye gukosora ariko ikintu kitwa guca sinkemera impamvu ntakemera numva kibusanye na misiyo ya Kristo ariko urabizi ko kibaho kibaho ariko nanone hari ahantu ndi bugaruke nanone uhandura umwe nkemere ubundi buriya mu matoro ya Gikristo cyase madini ya Gikristo matoro na madini harimo ibice bisa nkaho ari bibiri hari umuntu muhuru kamubaza ati se usengera he akakubwira ngo nsengera kwa hariho no muhura aho kugira ngo nsengera muri umuntu rero usengera kwa aguciye yewe uwo kwa aguciye aguciye afite impamvu zumvikana ndabyemerera impamvu nzemera ni iyi nuko usengera kwa nitorero rye yishingiye ni itorero rye yishingiye ntabwo ari ry'Imana n'umuryango we kurizamo rero ugakora ibibusanye nibye n'amahame ye wamuvogereye kuguca ndabishyigikiye aho ntabishyigikiye rero usengera uwo rubaza ngo usengera ngo nsengera muri ni ukuvuga ngo aho ngaho uhari nk'umuyobozi ahari nk'intizanyo ntabwo ahari nkahe abafite ashumbye ntabwo arabe nawe n'umushumba mugenzi wa ni intumwa ya nyiri iryo torero ahagarariye uwo rero keretse ari nyiri toro wamuhaye misiyo ngo niyirukane wa muntu atari we wamuhaye ya misiyo rero ngo amwirukane iyo umwirukanye rero cyangwa ukamuca ubu wihaye ububasha udafite Mboninyibuka arakoze abanje ku bintu bikomeye turamugarukaho papa mushumba tubagezeho mwebwe iki kintu uyu nkatwe reka mbivugureshe mu mvugo yacu itagaza makuru nkuko tubyumva abaturage bavuga ko ngo ari ingeso ari umuco bita mubi gucibwa guhagarikwa gutengwa mu idini cyangwa itorero rya Gikristo bikunda kugaragara ko bikorerwa abayoboke wewe kuri wowe ubona ute birakwiye ese niba bikorwa byavuye he bimaze iki byubaka iki none uwaciwe we
afite kae gaciro muri societe mu itorero ndetse no mu gihugu mu rusange no mu muryango. Urakoze cyane. Aru waciye nuwaciwe kubiburana ubundi bose n'abanyamakosa. Guhagarikwa umuntu nkuko Mboninyibuka arabivuze Mboninyibuka nanyubaka ayivuze neza ubundi kubizi neza ujya gusengera kwa Clement ko ari dini rye yagiye akandisha muri RGB n'umuryango tuvugana mu Rwanda hanyuma akakwandika mu gitabo mukagira ibintu mwumvikanaho akaguha umwanya kukurukana muri umwanya bigutwaye iki cyangwa akakwakira ku Bukristo noneho wagerayo ukayoba ugafata Clement nka Kristo ntumenye Kristo hanyuma Clement akaguhagarika uramuburanye iki nubwo ngo menya kutagiye kwa Kristo na utari mu Kristo ahubwo ujya gushaka Kristo ano byakomeye n'ukuri kw'Imana ariko reka mbegere ndikubona kankwereke uramenya Kristo icyambere kiriho menya ko utaramenya Kristo ubwabyo kuko yuza kumva kuzi Kristo ntabwo akobazwa nuko Clement guhagaritse muri company ye cyangwa mu muryango we kuko ubundi umuryango cyangwa idini ni ahantu abantu bahisemo bahurira kugira ngo basabane n'Imana noneho rero ntabwo nakurega njyewe kwampagaritse mu idini oya nukuvuga ngo uramutse Clement kuko aramutse ari umukozi w'Imana yagombye kunyura muri za nzego ijambo ry'Imana rivuga cyangwa n'umuryango uvuga reka kugira ngo ufatire icyemezo ese uziko no mu butabera habaho icyo bita mu mategeko cyo bita integura rubanza integura rubanza ni terimi ikoreshwa mu bijyanye na justice ni ukuvuga ngo kubera iki kugira ngo bategure wa muntu barebe niba koko yarushye yareka kurusha ubutabera noneho akaba yanari ku rubanza akavuga tubundi Clement arandega iki ndasubira mu rugo twumvikane babyita integura rubanza turaguteguye icyo gihe rero bagusomera ibyo uregwa niba ari imanza ashinja byaha cyangwa mboneza mu bantu bakubwira ibyo ukekwaho yari imanza ashinja byaha noneho yo ari imanza mboneza mu bantu bakubwira ibyo bakureze ese urakurumva wakomeza urubanza ese wo ukomeje urarega urakomeje kumurega iperereza wakoze wabonye ari byo iyo bavuze ngo nibyo bombi urega n'uregwa nta kindi bakora babahita ari kimuzaza kuhangana mukaburana ari bwo kuburana mu mizi mu mizi y'urubanza hanyuma ushatse kubihuza gute se ubihuze gute nibi turi kuvuga gute by'abantu twe tubona ko bahohoterwa bavuga ko nahohoterwa mu madini nibuka yavuze neza yavuze ngo hari inzira imwe yemera byagombye mu by'ukuri kubanza wa muntu akumva cya mbere ijambo ry'Imana Matayo 18 murongo wa 15 habivuga neza kubanyitorero uko itorero rikwiye kubanza kugenza wanze guhana umuntu muri make ugaragaweho n'imico mibi tari kugenda neza yavuga ngo icyambere akwiye kubanza kugendererwa agahamagarwa mu ibanga kugira ngo utamusenya ugasenya umutima we kandi ugambire kumukura muri cya kibari kujyamo kumusanga n'intambwe ya mbere noneho wabona ntakumva umuteza undi bakaba ngahe babiri yonye yanze umuteza wa gatatu ndetse wabona arabananiye mukabibwira itorero reka duhere uyu munsi ku itorero byubatse nge pastor Rev. Pastor mukuru w'itorero yamenye ikibazo cy'umuvandimwe Clement aransanga nyongore ariko ndabona Clement hari amakuru muziho mbere na mbere mu buryo bwa gishumba niba koko abantu ndi kubwira ari abashumba bagombye guhamagara wa muntu
kandi bakamuhamagara atari manda atari konfukasiyo rektoro si tabwo itorero ari ubutabera muvuga ngo burafata ntabwo ari ubugenza cyaha ku butabera turabutegereje buzaza none bakamuhamagara nibamuhamagara nk'umuntu bashaka gufatira mu cyugo bakamwereka ko bamukeneye turya gumbye kubanza kwereka wa muntu wasitaye ko ari mukeneye noneho ese krema buri uziko umuco wa kinyarwanda uyu munsi y'umukristo yananiwe tugita gusitara abanyarwanda barabahanga rero iyo bagenda gusitara ku kirya gitureba urakibona imbere yanjye kuko nta nkuto zariho kameramani yakiduteze none kirya giti ugasitara ugasitara ino ry'ibumoso umuntu mukuru ntabwo yazangwa gukubita ngo wandangare ugenda utareba ahubwo yabonaga ko ari ikibazo agahita akavuga ati hari ibintu biri kumugendaho ndeka ndwe no nkubwira agafata icyo bitaga urumuri cyangwa ikimuri yarangiza none agafata ryana akarimurikira ati ndarigangahuye uhereye uyu munsi irino ntizongere guhuma nirebe nukuvuga ngo yari bwari uburyo bwa mbere bwo kureba niba nta kibazo nk'ibyo bitaga byenda za karande barebe niba ari uburangare barebe niba ari iki ryano rikabarira muri kiwe rero twebwe tugomba kumurikira abari kujya mu mwijima gatatu wa muntu akavuga ati none se uri guhakana mu by'ukuri mugenzi wanjye mbona inyubako ko yakubonye kubizi nk'ibyo bintu ndabihakana kubera iki none yareba yabareba mutara bagenza cyaha akavuga ati cyakora nagize yabareba mutari abagenza cyaha mute n'abashinja cyaha nkabona nk'abashumba kandi babona nk'abavandi babona nk'ababyeyi akavuga ati naracumuye ni musengere agapfukama cyo ni gice cya mbere cyo guhamagarwa muri ofisi ya gishumba hanyuma mwamara kumusengera ikindi gitandukanye n'icyo ndi kubona ubu abashumba babitaga imva imva buri imva icyo yamize ntikigaruka umushumba yabagari imva umukristo akaza bya myanda yose yose akaruhamo umushumba agapfundikira bikajya mu irimbi hari umuntu wajya gutaburura bishatse kuvuga iki yabaga ari umunyebanga atarusohoke hanze hari umuntu ujya gutaburura akajya mu irimbi akajya gutaburura imibiri abakoze amahano kumva rero uyu munsi rero krema bajya mahe dufite abashumba bake dufite abigira abashumba ariko batari abashumba banyumve na abigira abashumba bakigira ibihangange bakagira bodigadi bakagira ama esikoti menshi bakagira tapiruje bakagira inkweto z'amacongo bakagira imisaba miremire bakagira insokozo zitandukanye imodoka zigize none abo ngabo rero mu by'ukuri ntabwo ari abashumba n'abasonga rero mbare mvuga kwikoresha hagara shumba n'abasongare songare ntuwa mubitsi ibanga kuko ni w'amafiyere rero umushumba nyamushumba akwikubika ibanga ry'intama akajya komoriza komeretse akajya kumenyiza arwaye akabyukira mu rwuri tabyukire kuri konte tabyukire kujya kureba amafaranga nukuvuga ngo rugeze uyu munsi ntabwo ari abashumba mushumba nyawe noneho yabone wa muntu rero bahitaga batuma indi nteko y'abadiyakoni batatu uriya muntu turabona abadayimoni satani niko babyitaga niko tubyita satani irimo iramugenda kugira ngo imugushe ni mu musange kandi niba ari umugore bagasanga abagore niba ari umugabo bagashaka abagabo kandi bakareba bamwisanga bamishuti basangira basangira nimugoroba avuga ati twarabimenye ishyano ryaraguye mu by'ukuri ntabwo ari we wa mbere niba byaranagiye waragize intege nke ugatera inda ariko se uyu munsi we kirema bajyema baraguhamagara ngo njya gufata ngo ifoto ngo mu pasiteri ngo bamusanze inyuma y'urugo rw'inzu ngo kumupfakazi ukagenda ukajya gufata abona abashumba iyo tubafashe amafoto muratwirukaho kandi babimbwiye nyine kandi njye aribyo nshinzwe nk'umunyamakuru wowe nibyo ushinzwe none se abashumba nibyo bashinzwe none se nta pasiteri ajya baguha amakuru cyangwa abashumba none se nta bashumba bajya gusenya ingo z'abubatse ese ufashe umenye ko umugore ari kunanirwa akajya gukora amakosa aho kumuhamagara ngo umukize icyo cyago n'imbwa ziri kumurya ujye ahubwo kumushyira hanze dore ikibaho iki ikindi kiriho iyo byanze bahamagara itorero umuryango yagiyemo yasanze
avukamo bakavuga ati bene data nshuti bakundwa uyu muntu tumuzanye hano gira icyo usobanurira itorero wa muntu ibintu bye byamaze kuba public ntabwo kiri banga byageze hanze nk'urugero mu byukuri byavugaga mbona inyubaka nange numva rega nk'ubu wibiye mu isoko nyarugenge ntago ubaye satani ariko uri gusanga satani tugomba gukura kwa satani tukuza kugira ngo cya kintu gikire rero ugomba kujya mu ruhame kugira ngo abantu bakubonye bamenye koko ko cyatuma ushigikiye ko abantu bahagarikwa cyangwa bagacibwa mu ruhame yabivuze neza wivuga ibyo sorejeho haraho natangiriye abanyamakuru reka tuganire kuko turimo turashaka ikintu gituma umuryango nyarwanda cyangwa se societe nyarwanda tuyubaka bigatuma bidufasha no kubaka itorero rizima ubundi nakubwiye ko ari bice bibiri icyakindi nemera reka nkihorere reka njye mucyo ntemera aryo tugane huko niho niho asa nkaho ari izingiro ry'ikiganiro oya kwa ntagaro ravuze topic irareba ahubwo muri ndi muri naho kwa uko nuwana bavuze bahumvise nibidina ari ryanje wenza namabwiriza yawe ndaguca wavuye he muri muri idini nitanya muri idini okay noneho rero icyo ushaka kuvuga ibi bintu byombi gutenga umuntu cyangwa kumuhagarika nibyo ahubwo uburyo bikorwa bwa mbere nabanze aganirizwe n'inteko y'abantu bake inteko y'abantu bake ni bangahe numwe niyo nteko y'abantu bake nkuko biri bitubwiye umuteze indi nteko y'abantu benshi ariko atari cyane babiri ubwo ni umuteze mwene so nakunanira umuteze babiri ayo batatu ni yanga umuhamagarire itorero mubone kumute yee icyo gihe icyo gihe rero bigeze kuri iyo faze kuri urwego rw'umuhagarika ageze kuri icyo cyiciro uwo muntu bumubwiye ati twebwe jyewe na runaka n'abanaka twaragusanze utukwereka ikitaragenze neza kiranga ahasigaye ijya hano ku ruhande nawe ufata umwanya ubitekereze urebe koko ni ibintu tuvuga ari byo nusanga atari byo uzagaruka utuganirize cyangwa tubiganire ubundi iyo umuntu bagutenze ni umwanya wo kujya gutekereza kuri bya bindi ariko ntabwo uyu mwanya wa none ikintu kibaye ngo bahite bagutenga oya gutenga rero mu ruhame ni ryari ubundi banza urebe aho cya kintu cyabereye umubyeyi yabivuze bikorera hariya ku Rwanda niba ari dufate wenda baravuga ngo umukristo runaka yateye yarasambanye ahantu hanaha yarasambanye aho kugira ngo umushyire ku karubanda ujye hariya muhamagare niyanga ho kwaturira ufite ibihamya bifatika wimutenga umbwe ngo ndagutenze mubwira uti mu gihe turimo gushaka amakuru afatika yaba ari ukuri cyangwa bakubeshyera bugiye ku ruhande gatoya kugira ngo utabe intaza ku byose bigomba kubikugira ngo gukoresha ntabwo ndi kwiyeme nzi gukoresha imvugo ya gipasteri cyane wowe ni kubera iki kandi ukoresha imvugo ya gipasteri ya gipasteri cya kera chaka ngo reka nsobanure impamvu nkoresha imvugo ya gipasteri reka nkwereke mbone nyibuka iki kiganiro ngo ku ruhande gakeya gutyo no twenge ndi ku kibazo cy'umuntu ucibwa agatengwa agahagarika izo byose bikamukorerwaho ku karuba mu ruhame ndaza kuhagera noneho rero wibihengekereza sasa ndashaka kuhagera naho ndaza kuhagera impamvu ndimo kubihengekereza ndayigusobanurira ninjiye mu mwuka wa gipasteri nubwo ntari we impamvu rero mushaka kujyamo nuko umupasteri ni umubyeyi bwa mbere ni umubyeyi ubuse Jovi yakoze ibara ku karubanda wafata mikorofone iyi mikoro ugafata megafone ukagenda ubiririmba mu muhanda cyangwa uhita umushyikira ukamujyana hano ku ruhande kugeza ubukumvisha abantu yuko idini cyangwa itorero ari umubyeyi w'abayoboke ibyo bintu mujye mubivanaho kuko utanze urugero rudashoboka cyane aho uri buze aho ndi buze kuvuga
ukabona bidakorwa uyu munsi ntuntera ibuye ndimo ndakubwira ngo mushumba wowe ibyo udakora ntabwo ibyo udakora ibyo wakagombye kubikora kuba utabikora ntabwo uri mu nshingano zawe nicyo ndimo kuvuga ubu rero ndimo ndavuga umupaste uwo twita umupaste umushumba muzima umushumba muzima niwe ndimo kuvuga akagushyira ku ruhande akagira gute akabate bawiheje kugira ngo utabe intaza muri bene data ikindi rero no kumutenga bure no kumutenga banze umenye umuntu giye gutenga uwariwe ese umuntu wenda arageze kugera rwo kuba wenda umukuru w'itorero n'urugero umugurije amafaranga abuze banki imugurije amafaranga abuze ubwishyu bahise bamwafisha ko ari bihemu kandi mukuri kose ukumuzi suko yanze kwishyura ahubwo yahuye yahuye n'ikibazo runaka wihita uhamagara abanyetorero ngo tutenze runaka kubera ko ari bihemu icyambere uraba umushenye mu mutima we ushenye umuryango we ushenye inshuti ze ahubwo abanzi be ubahaye umwanya kugira ngo bavugirize impundu kunesha uwo ni wa mpasteri mubi byari mu gukora ibyo birasenya ahubwo do ikintu ukwiye kumukorera bwa mbere kuko ari umunyetorero hamagara ba bantu bo mu itorero binyangamugayo wabwira uti umukozi w'Imana ahuye n'ikibazo iki nti cyangwa se mwene se ahuye n'ikibazo iki niki nimuze tumurwaneho niba byanze rero nimubikore mu ibanga nawe kandi mubigeho inama nawe ase nk'uwiheje ariko mufatanye hamwe kugira ngo cya kibazo gikemuke reka ngire rero kuguca guca muntu wabikoreye umukristo cyangwa se umuyobozi ukamuca usengera muri cyangwa uyoboye muri ye atari rya runaka ukaba warabikoze reka mbivuge gutyo uri umupagani kuko noneho ari umupagani w'umukristo baho uruma ni umupagani kubera iki uramuca se aho ni muri institution yawe Yesu yaravuze ngo icyamuzanye muri misiyo yazanye Yesu nukugira ngo aturuhure imitwaro yari ituremereye y'ibyaha none ko yagiye mu byaha kandi akaba arimo wenda kuzunza umutwe kugira ngo azahonde agahanga mu rusengero igihe cyo guhembuka kizamusangemo ukaba umwirukanye umusangije nde umusangije satani kandi misiyo ufite niyo kujyana abantu kuri Kristo uwo yaba yakishe uwo ntago ari umushumbu noneho rero reka rero aho kantu kugira ngo hakantu gasobanuke neza inyabihanga habambirwaga abagome bo ku rwego rw'ikirenga reka mvuge gutyo uzi ukuntu bababambaga ukuntu babicaga baso reka da babanza gusongoza urumambo bagakora icyo bita mu kinyarwanda kubashita uruma byumva bakimushitaga uhereye hagati y'amaguru kikazamuka kigahinguranya umutwe bakamubamba impagazi gutyo ibyo bintu bisa byabayeho niko nyabihanga abagome niko umusaraba nicyo bisobanura ubundi noneho rero Kristo aje afata rwa rumambo rwari ruhagaze arucomekamo urundi rw'imbabazi kimenyetso cya Kristo ari ku musaraba yaravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze musange mbaruhure kuko ndi umugwaneza icyari ugukuramo kuko gukuramo ni kimenyetso cya mwe reka nsoze kuri kano kantu rero iyo uri umushumba wahamagawe na Kristo uri mu murimo wa Kristo wibuka ko inshingano ufite ari ya Kristo yo kunga abantu n'Imana kubahuza n'Imana ku musaraba iyo rero bakwiye ku musaraba ukabashita ubushohoje umugambi w'umubi iso satani nubwo uhagaze hariya uhahagaze ariko utahagaze mu izina ry'Imana uhahagaze mu izina rya so satani akoze cyane
turagenda dutatira ku musozo kuko abagabo bafite ibintu byinshi. Pastor Buhigiro, mwabivuze hose aho bate ko babacaho ko impamvu ibyiza byabyo ibi byabyo yarabirunduye we nguye bikoze atagikoze inshingano za bushumba nk'umubyeyi abari wase satani ngo bafite base ba satani cyangwa akora base ba satani bari kwiyumva ariko nanone n'abakorera imana cyangwa Yesu Kristo bari kwiyumva hari ikibazo rero gihari ubundi ibi byaha bivugwa idini cyangwa itorero rifite ububasha kubishinja umuyoboke kandi dini ntaho muri stati yaryo ryanditsweho ko rizunganira ubushinjacyaha cyangwa ubugenzacyaha cyangwa inkiko. Murakoze cyane mu gisobanuro nyacyo ari n'amabwiriza ariko ntabwo ari doctrine y'itorero n'amabwiriza n'amahame y'itorero kugeza uyu mwanya itorero ryahawe kujya kuragira ntabwo ryahawe kubaga rero rigarekana na utunarebe ko babashinja bazaniye Yesu wa mugore afashwe asambana kuburiya bishobora kuba bari bamaze iminsi bamugenza akaba ari we fondation nyiritorero yamugenje ati uziko bamuzanye ro bahindutse abanyabyaha uyu munsi rero birashoboka ese ubundi abatenga abo bantu bo ni bantu ki ese ubundi ababahagarika abo ni bantu ki aho ntibaba bahagarika kandi urwandiko rubarega runyuma yawo ikiriho ni iki rero inshingano y'itore mu buryo bwiza bagombye gukora misiyoloji uburyo bwivuga butumwa gushaka izazimye no kuzibungabunga no kuzikemura ubwoya no kuzihanagura ibisogororo yewe no kuzikura ingoho yewe no kureba uburyo zabonyo umukamo no kumenya ko zarwaye ibindi byo kubucamanza niyo mpamvu buriya krema uziko buryo itore utemeye kurega muri leta urega umunyetorero ndeka ndabikubwira ndeka nkubwire mbishingiye nkurikije ukuntu bara bose babikora ni mu burenganzira bwabo n'amahame yabo y'imbere idini cyangwa itorero kuko bombi bafitanye izo ntambara aya mazina yombi bunda ahora kimbiranye nayo ni intambara zabo amadini ngo n'amatorero impamvu urafashe ufashe umuntu hariye yabikoze uragira mwandagaje muri public yakoze ibyaha binyuranyije yakoze ibinyuranyije n'amahame y'iryo dini cyangwa itorero kabone nubwo bamugendereye bamugendereye bikasa nkaho atabishoboye kumushyira mu ruhame kumwandagaza icyo gihe agiye kukurega tuvuge nkanjye ukabikora nkashaka kumwavuka nandagajwe byagenze gutya ugiye kuvuga ngo idini ntabwo ryaburana nanjye krema rero uyu munsi ndakubara nk'umunyetorero ntabwo ngiye nkubara nk'umunyedini mbara nk'umunyamakuru rwose ntabwo nshaka n'urugero mu gihe cyose rero uhungabanyijwe n'uwo ari wese ku rwego runaka kubera ko itorero ifite inzego nk'iza leta wagumye nawe uwo muntu kuregwa ahubwo babyirengagiza kwakira ibirego ngo banace izo manza bahawe na Kristo z'abanyetorero urabona igito ntabwo ari abacamanza kandi izo manza bari gucira abandi zo bazacibwa mu buryo bwiza ntabwo navuze ko nshiteka ko ataregwa yagombye guhabwa inzira zo kureba kugira ngo inzira zose zateganyijwe nananirana n'itorero naho biri bibusobanura neza mu gihe uwo muntu yanze kumva azakuba ariho uzamubare nk'umupagani pardon papa Mboninyibuka kuki umuntu atacibwa muri rubanda hariya mu baturage mu bayoboke iyi ni muri rubanda buretse kandi nkomeze ubwo ngiyewe ndi kuri wa muntu ndi kuri aba bantu kuko ibibazo birahari turi mu biganiro ariko birema n'inkuru kuki mutamugendera ngo mwebwe mu muhezo kwanyu ntimujye kumushyira kuri public kubera iki ira public araciwe avuze n'ibyo yakoze ariko tayari ya societe ifite uburyo yumva umuntu igahita namuvaho kuko bayandagajwe hariya irahita imuvaho abure inshuti abura umuryango ari nacyo navuze ngo mbese ahawe agaciro bahawe agaciro barubakitse cyangwa barasengwe kuki bitakorwa awiklo muri ya baraza ku y'abashumba niba arananiranye ntaje kujya kuri public ubundi kuri public ntabwo ari byo kuri public nta naho yaba umushumba yewe tunebye na Pahora bamushumba mukuru ntaho yigeze avuga mu muci
kandi mu kandi bicaye baba yoboke babikorera ntabara abantu benshi dore kiriho ese abantu benshi niki abantu benshi nabarenza umwe ubundi mu byukuri bavuga ngo umufate ubwo imyifato yawe n'ukuri biragaragaza uriwe rya baraza baruvuze babashumba bakuru cyangwa abanyetoro bakuru bakuganiraho ariko gusoma izina Clement bagemahe kuri public ubundi mu byukuri nuko icurubozo ariko bagira reka tuganire nicyo yavuze kare ubundi uguca we ninde uguca iyo misiyo yayihawe nande uguca si umushumba reka turebe bambabarira barimo kudukurikira n'abazadukurikira ariko usaba imbabazi kwe tuganire ntambabazi usaba wowe komeza reka nifashishe runo rugero mfata umushumba uragiye umukumbi uzi ibintu bimuranga icyambere agira inkoni urabyumva akagira inkuyo akagira umwirongi akagira n'inshyimbo akagira n'isinde mushireho ninjisho yo kujisha kugira ngo akame aha reka ye izo reka mera ngo sobanura akantu kukandi inkoni ntabwo ari yo gukubita ahubwo niyo gucyamura gucyamura rero ni iki ni wa muntu watanye reka mbijyane mu murongo w'itorero ni wa muntu wananiranye mukamumushyize ku ruhande ati genda utekereze kuri bino bintu antureta uzagaruka kuko umuntu yaguciye ntabwo ubuzagaruka abakwirukanye reka nkomeze ya inshyimbo afite reka mvuge ngo ni nk'ikibando gifite akantu k'indosho iyo wa mushumba aragiye akaba arajya hano hafi n'umurima bogetse umuku ishyo ritoya iyo rigiye kona arigaruza ya nshyimbo n'ubugwa neza wa muntu waguye muri bya byaha uya apana na uwo bigize ingegene ntago ubukiri umushumba ahubwo ayifata imbo yawe n'inkoni n'ibyo abifata akayigarura buhoro atayihuta kabo nubwo yaba yamaze gufata ku cyonwa ayigarura buhoro akayigaruza ubugwa neza akagira inkuyo ahanaguza umukumbi yahanagura rero abayi abawuririmbira ahubwira amagambo meza akamenya reka nkubwire ndimo ndakubwira utabikora ntabwo ari umushumba mu kiganza twakoranye nabwo ngo umushumba mubi arutwa n'ishwima abo udakura ibyo ngibyo si umushumba noneho nicyo nkubwira kwa kuguhanagura wa mukumbi rero amenya aho wavunitse akamenya aho wanduye akawukuraho umwanda niko kwa kumwegera akamwaturira mbese abona uburyo kumufasha umwirongi rero umushumba akwiye kugira indirimbo aririmbira umukumbi nakoresha nkoreje aritermine umva nakoresha ariko yabikomeye yimbire ndabivuga nje oya ndayikubwira nyuma y'ikiganiro turi mu kiganiro yimbire nyivuge hano twageze mu kiganiro garagaza ikibazo mu byukuri ni mwishakira ndamu ni umukozi w'ukwezi uhembwa ariko si umushumba n'uwikorera muri kampani ye reka dukomeze ikiganiro noneho rero ikiriho dusoza hakorwa ikiriho ku bantu bagiye bacirirwa cyangwa batengerwa hariya mu ruhame bakabakuraho ya public iri mu rusengero mu miryango yabo bakabataye agaciro imbere y'abagore bagata agaciro imbere y'abandi basore bagata agaciro imbere y'izindi nkumi bagata agaciro ngo kubera ko bashyize hariya ngo ubwo naho ngo nubwira ngo babimenye kuri bambonye hariya babatengeye abakomerekejwe n'ibyo bintu urababwira iki murababwira iki cya mbere tugaye babakomerekeje tugaruye ababikoze mu butamenya tuberetse inzira ijambo ry'imana ntabwo rikennye riratunze rinerekana n'umurongo rero ntabwo ari ingaruzwa muheto zawe ntabwo ari inyeshyamba wafashe n'inyeshyamba zitakurwanya urazirameza ukaziha ibyo kurya n'amata ni ntagondwa zawe oya kugeza uyu munsi rero wowe ubagaruza icyuma nawe ubwawe inyuma yawe hari inkoni y'icyuma nandi uri shyashya kugeza uyu munsi twese turi imbere y'umunyembabazi kwikubita imbere y'umunyembabazi ari umushumba nyuma arahindukira ati dawe mbabarira nacumuye ari intambi yo twita intama si izabo ni za kirisito ntibamenye ko uyu munsi mungeri mukuru arabareba pasto Buhigiro kugeza ubute mu kiganiro
uyu mukristo umuyoboke aba yisobanukiwe akabikorwa gutyo ngo hariya kuri wabonye hariya babikorera muri ama madina amatorero ari hariya ashize ama mahame bakabivuga abifata amajwi cyangwa arabyandika cyangwa bakamuha raporo yabyo uremera ko abigeje mu nkiko bataburana urakoze cyane icyo navuga bari abantu navuze ko ababikora ari mu butamenya nibasobanukirwa amategeko itegeko umuntu afite ubudahangarwa ntavogerwa noneho uyu munsi ntabwo biguha uburenganzira bwo kumukora uko wishakiye hari amategeko amurengera yewe ndetse uretse n'igihugu n'itoro burya arahari nuko batayakoresha hari imiryango idaharana inyungu imiryango ya Gikristo ihuriro ryayo matorero ubwaryo kutabikora ngo bakebura abanyetoro babwire ko ari amakosa n'amakosa ikindi nababwira rero ntabwo umutari ukurega nibamenye ko baciwe n'ubudafite ububasha namenye ko bataciwe nibamenye ko batahagaritswe uko umuntu aguhagarika mu isambu ye ariko aguhagaritswe muri ga ntabwo urukiko urukiko rwabyakira kereka kwandagaje kugogarika duka kwandagaza ya araje no ari bintu ari methodologies ihari tuvuge na umuntu abishizaho n'umuryango niba ari umugabo wasambanye cyangwa ari umugore wasambanye ku mutangariza hari kugira ngo bose ngo babimenye ngo bakoza gashya babyibye abantu bose ngo bwaragiye baramuhagaritse bamugeje hirya y'itorero idini arandagajwe kuko kugira ngo azagaruke icyacyasha kigaruke kive ku mitima yabyakiriye biragoranye uragira ngo umuntu wandagajwe aho ngo aracigwe ngo ntakire uwanyu yakora iki areze ntabwo inkiko zakwakira ikirego cye reka bagima inkiko zacyakira buri hari ikintu wenda utarimo kuvuga ariko reka nkivugeho uyu munsi wa none uzi umuntu wakorerwa ibyo bintu ni nyakamwe oya nyakamwe ndabigusobanura umuntu utengwa muri ubwo buryo ni nyakamwe udafite uwumuvugira mu idini cyangwa se mu itorero undi wa kabiri ukorerwa ibyo bintu ni umuntu udafite ubutunzi ariko ufite ubutunzi ntabwo bamuco ntabishoboka ntabwo bamuhagarika rekare umbese vi ntabwo bishoboka ufite ubutunzi ntahagarikwa ahagarikwa cyane batishoboye erega icyo tubona cyo impamvu batabahagarika nuko batari fiyeri kubahagarika ntacyo bahagarikira rero uriya muntu ufite kivugira bazi ko yakwivugira ufite kivugira ufite amafaranga we ufite amafaranga yakwivugira udafite amafaranga rero ndamubwira ko afite umudendezo kuri Kristo kugeza uyu mwanya abantu bahungabanywa n'abiyita abashumba atari abashumba nibamenye ko ari abantu bari kugenza ibyaha mu buryo bw'amafuti ntawe bahawe ubugenzacyaha nta n'uwo bageze abashinjacyaha ushatse kuba ko ubu ngo abacibwa abatengwa abashyira ku ruhande ni nk'ibyo bakabemeraho burimiro bakajya kubandagaza hariya ngo barabaciye ntibakira ingingo zabo uremera ko uwo muntu yatanga ikirego inkiko zikacyakira ahubwo se uyu munsi ikiriho uragira ngo tuvugire abo bantu batangiye ibirego cyangwa tubabwire ko ababarenganyije nabo basho bafite bagema ugiye muri ribu ugatanga ikirego cyakwakirwa ariko ngiyewe icyo nshaka kugarukaho gikomeye mushumba udakura inshingano zawe ibyambere urihemukira urahemukira abushumbye kandi urahemukira n'umuryango wawe icyaba cyiza hagarara mu nshingano zawe nk'umubyeyi ubimva ya y'umuntu uwo ari we wese utarobanuye rero wa muntu waharabitswe ku karubanda aho kugira ngo mbere y'uko yako yajye no muri ribu nibamusange bamugaruze yankoni yashimbo y'ubugwaneza agaruke noneho rero impamvu nanone ntakangurira umuntu waharabitswe kujya muri ribu nukuvuga ngo bya bibi biri iwacu nawe agiye kudufasha kubijyana ku karubanda nawe nicyo mbo icyo mu murimo w'Imana rero ntabwo ibaho ntabwo ikora irakora ntabwo ikora bamuvanje nawe okay urakoze utanga inama ku bashumba papa turashoje yego tanga inama kubakomeretse urakoze cyane kubakomeretse nabagira inama abakomerekejwe nabagira inama nabagira inama kudatakaza umwanya wabo
kugira ngo bahe umwanya washakaga kubahungabanya nabo ngo berekane ko bahungabanye cyamenye bamenye ko ntacyo babaye ni bamenye ko kugeza uyu munsi umushumba mukuru bamuce bace bugufi nabe namakosa bakoze bapfukame kuko imbabazi ntizicangirwa ku mubare w'abantu runaka bazitangwa n'Imana kabiri ndabagira inama kutajya kurega kuko kurega no gutakaza igihe n'umutungo ahubwo nibakire ko uyu munsi bafite fiyeri kandi wabaciye nta ubasha afite suti bakunze twakoze ikiganiro kijyanye n'abantu gahunda z'amadini amatorero ya Gikristo akunda kugira yo guhagarika no guca no gushyira ku ruhande abatandukiriye ku mahame ya y'iryo dini cyangwa iryo torero ati mu buryo bumwe birashoboka kandi koko nibyo procedure zakozwe cyangwa zakozwe ariko nge nagarutse kubabikorera kubabikorerwa mu ruhame niba umuntu ukore mu ruhame akuweho umuryango arasebeshejwe umuryango muri babayoboke mu idini ndetse no muri societe niba yakwitwara ati niba arakomereke yakomeretse cyangwa niba yarubatswe byaramwubatse byaramukomerekeje rekansoze yarasenyutse rekansoze wa muntu kuko yarangiye yarasenyutse cyangwa se yarangijwe mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri hano rero harimo ibintu biri ngiye kuvuga kandi bikomeye kuko wa muntu uhari kuko atari umubyeyi nta bumushumba kandi ejo azahava ajya handi giwe nakangura wa muntu kujya kumurega impamvu reka nyisobanure kuko kuba ari aha ngaha icyambere si umukristo nubwo ari aho mwitoro si mwene se numupagani ba muri urwo rusengero nta handi hantu ryo kugira ngo ikibazo gikemuke najye kumurega akoze cyane ariko niba umushumba wabikoze ashobora kubikora wenda ahubutse guhubuka ntabwo ari cyaha ibyo ni ibintu bibamubuka biteza icyaha yibiteza icyaha uwo rero wabikoze muri iyo nzira bimeze gutyo yijya kumurega ahubwo kuko twebwe hari uwo twigeze kuma vuga ngo ibintu byacu ngo biremerwa ku mavi hari inzego z'itorero na icyambere nashaka urwego rw'itorero rwisumbuye hejuru ye rumufashe kuko impamvu na nava hangaha akajya handi ntabwo ari ingeso iba muri we ntabwo azongera kubikora icyo urwe rwa rwego rwo hejuru ye aruhamagara rero ni iki nuko yatannye avuye mu murongo baragira ngo rwa rwego rugire gute rumugarure mu murongo niba atari umushumba kuko nuri hejuru ntazamuhugura ngo zakunde ahubwo icyo gihe igikwiri ni amategeko agomba kumushyira mu murongo ukwiriye Mboninyibuka ugifite mikoro sengera abantu bitwara gutyo imbere y'abayoboke muze narasengera abayoboke bahuye n'intambara bagima ntago sinzi ko ndi ubushobore gusengera aba bantu kuko giye isengisho nasenga abateye gutyo nasaba Imana ikabakura mu murimo ubwo ntarwe ni isengesho urabavuga wiki icyo navuga kuri aba bantu turabasengejeho n'igitondo kandi mu byukuri aba bakomerekejwe nibagire ihumure nibakomere kandi ikindi nimve ko Kristo bakunda baje gushaka Kristo ntabwo bamubuze baramubonye ndabashimiye mwakoze kwitabira ikiganiro cyacu mwakoze cyane kudutumira murakoze mwakoze kwitabira ikiganiro cyacu murakoze namwe dushoje ikiganiro gusengera abantu byanze kubera ko buri wese ari kumva uburemere bwa kaka twebwe mu mvugo y'abanyamakuru rero yanjye reka no kubita bose mvugo nkanjye bikomere ni byinshi ariko biragoye kubyomora reka rero tubashimire ko bitabira ikiganiro twabatumiriye ariko mumenye ku madini yanyu amatorero yanyu bimeze bite abakomerekejwe muzabomora gute aba bakomerekeje muzabakorera iki mu byukuri bya bintu ese bajya kurega bimeze gute harantu henshi agomba kuzagaruka ibintu bitwa karengane kagaruka kajya ku murongo ndabashimiye mwese mukurikira Kwizera Yesu TV twashimiye abatumirwa bacu beza cyane batanga ibintu by'ubuhanga murabyumva komenteza turazitegereje mbashimire rero mwese mukomeze mugire ibihe byiza bye bye musudusurize imiryango yanyu bye bye musurize imiryango yego murakoze cyane asante namwe mukomeze mugire ibihe byiza cameraman wakoze kabisa kukomeza kujya dutunga kamera yizunguza gutyo nakazuba ari n'izuba
Buriya usanga ari rikeneye. Ariko zyare kameramani turamushimye. Ari mu bantu bakomerekejwe gutyo. Nabwo yaba oya gisubizo ni ari mu bakomeretse batwegere nona. Tumuhumurize. Nacyo. Murakoze cyane ibihe byiza kuri mwese. Tuzabazanira nibindi byinshi ibihe byiza turabakonda. Yesu niwe shuti yacu. Ni utwikorerera. Babaroni byaha akatwuzuza nasi.